tumutumye nkuko nabibabwiye imikino y'igikombe cy'isi y'amajoro n'igikombe cy'isi ni ukwitwara neza cyane cyane imikino yo mu rugo. Jire tugushimire cyane, wakoze cyane kuduha umwanya. Murakoze cyane nawe. Murakoze cyane Jire, gusobanura abanyarwanda. Turagaruka mu kanya uko byagenda kose. Turaza kubigarukaho. Mfite icyo kubivugaho. Turaza kubigarukaho. Nomwa igomba kwiga. Hanyuma ariko ngo tuzagenda. Uri mikino mutumye. Tuzagenda dukora ubushakashatsi. Kwitwara neza mu mikino mu rugo. Cyane cyane yo mu rugo. Hari metodoloji twabonye mwaziboneye. Nuva ngo nkiyi. Ibi bihugu noze Lorenzo amubazaga. Nahoze ndeba ku rutonde ngaruka kwezi rwa FIFA y'Imyanmar n'Imyanmar ni 158. Ese byo ku rutonde rwa 1430. Urumva turi muri class imwe. Iyi buta, iyi buta ifite izina rikanganye cyane Dragon Boys. Ku mwanya wa 182. Nuvuga ngo kandi naho yatoje, ntabwo yatoje kipe ngo. Yatoje ingimbi abana batoya grassroots. Hedeza kore mutoza ufite profile iri hasi urwanda rwagize amateka yawe. Ariko ngiye kutozamaga. Yenkunda Jire muze kunyumvira niba yavugaga neza uko asanzwe avuga. Kuvuga neza gute? Kuvuga neza gute? Uko asanzwe avuga. Oya rumagahuha ngiye ntabwo ryo. Jire yabaye nk'abandi bose. Ari umuntu yabaye nk'abandi bose. Yabaye wo muri federation. Ari umuntu yanditse ngo il defend and defend. Jire si kipe yaramuhinduye. Yaramuhinduye cyane. Ari ma fitting amuri sasikiye. Yanahamagaye ngo unabijyane cyane. Rero ikipe y'u Rwanda Amavubi yabonye umutoza, iyo ntikiri inkuru. Najire twanamubajije yatubwiye ko ariwe mutoza bahisemo. Banatubwiye ko bamutumye tike ya Shane n'iya Khan, ariko wenda mu gikombe majoro y'igikombe cy'isi biyobe no kwibwiza ukuri. Mu kwibwiza ukuri arabizi ko batayibona, bavuze ngo zitwara neza mu rugo. Zitwara neza mu rugo niyo mpamvu bamuhaye kontra itanageze igihe numugabo wabaye wategura Tour de France. Uyu nawe uzabushinzwe gutegura Tour de France. Iyo bayita CV, bayita kariba, bayita kalibre y'umuntu, urwego rw'umuntu bigendanye n'inshingano ahawe. Ikipe y'igihugu ya volleyball yahawe umutoza witwa Paulo Milagres de Torso. Umunyabrazil. Akiza abakobwa b'u Rwanda yabashyize ku mwanya wa kane ku ruhando rw'Afurika. Abahungu abashyira ku mwanya wa gatandatu ku ruhando rwa Afurika. Ubu arimo arahugura abatoza n'abasifuzi urwego rwa volleyball. My dear friends, uburyo bizeraga urwego rwe yaragiye aragaruka. Ndababwiye ngo mwabagabo, ejo bundi hari imikino ya playoffs ya volleyball, muzarebe volleyball y'u Rwanda ntigeze teye ubwoba. Muri basketball bazanye instructeur wa FIBA, Dr. Chaksal, instructeur wa FIBA. FIBA n'izindi zose tuzi. Umwarimu wa kaminuza ya muri Senegal, Dakar. Umwinstructeur wa FIBA. Niwe utoza ikipe y'igihugu y'u Rwanda. Chaksal. Kuva yayitoza izamutse imyanya 18 ku ruhando rwa Afurika rw'isi. U Rwanda ni urwa 12 muri Afurika, ni urwa 72 ku isi. Muri basketball, handball, ejo bundi yagiye mu gikombe cy'isi
babanza banyura hariya mu gihugu cya Espagne bahasanze umugabo muhanga cyane witwa Rafael Guijosa niwe wabahaye amahugurwa nyuma n'imyitozo ya nyuma yatumye baza mu mwanya wa 27 mu gikombe cy'isi ayo ma federasiyo mpamunyanyuzemo ni ama federasiyo y'indi mikino abanyarwanda bakunda na ma federasiyo muri federa muri minisport hari ukuntu ba ranking ama federasiyo ni federasiyo bundi eshanu football basket volleyball handball na mukino cycling wa cycling na niyo mikino nyine hatsinde yes indiyo skaza ari nyongera za cricket karate rugby, karate yo ni mikino yindi ariko imikino iri majeur babavuga ngo mugomba gushyiramo imbaraga ministeri ya sport ikabafasha gushaka abatoza b'ikipe z'ibihugu beza so impamvu nari mbajujije aho nagira ngo twinjirane tuvuge ngo izo profile nawo batoza beza tuvuga bamaze gusa nk'abazamura imikino yacu ku ruhando mpuzamahanga uyu mutoza mufite icyizere cy'uko umupira w'amaguru mu Rwanda ashobora kuzamura nako kugira ku indi level nicyo mbabaza bo nge ntekereza ko kuva amavubi ya kuva mu mwaka donc tuvuga kuva mu 2000 mu kinyejana cya 2021 abatoza twagiye tugira nta narimwe twigeze dukora upgrade ngo tuve kumwiza tujye kumwiza kurushaho tugenda tuva kubyiza tujya kubyiza gake tujya kubyiza bigeranyije tujya kubibi cyane tujya kubibikabije kuko ibyo by'abatoza uburyo bagiye bakurikirana mutoza tujyanye mu gikombe cya Afrika kugira ngo yitwaga Ratomir yamahaje abatoza bakomeye bitwa Baroje Parmegren ahaje abatoza bakomeye mu by'ukuri nka ba Constantine nabo cyo gihe baza baza Constantine igihe yaje twibazaga ngo nawe kubona atari ku rwego rwabo twagize avuye ba Jonathan McKinsey baza twaravuze twabwaga ngo kuki atari ku rwego rwabo twagize ariko no ba Micho none ubu ubarebye ukareba tuzana none yo kuva kuri aba wa Carlos Salos ukagera kuri uyu nguyu uje nyine urabona ko turimo turasiganwa n'igihe tujya hasi kuko hano ushobora kwibaza ngo umutoza ngo utaratoza utaragutoza ucira urubanza gusa nyine hari kize mbyirira umuntu birashoboka simbirurinzaho birashoboka ko umuntu yaza agatungurana agakora ibintu nyine biri improvise donc akaza agakora ibintu bitunguranya utatekerezaga murashobora kuzakora ibitangaza agahita abonera ko umutoza mwiza turimo turaganira ku mutoza imyaka 61 pero 61 muri za 90 ari umutoza niba yatangiye gutoza za academy mu Budage muri za 90 na muri 2022 akaribwo yarageze muri za Myanmar na za Bhutan atoza ingimbi ziri munsi imyaka 16 niba ekipe yamugira icyizere bwa nyuma y'igihugu y'igihugu y'abakuru Nepal that is an 2000 ahandi yanyuze ngira ngo ibihugu byagiye mugira icyizere muri Afrika ubwo tubuze nka za Sierra Leone na za Mozambique ntabwo ari nk'umutoza yari nka director technique cyangwa se nka instructor uwigisha abatoza bivuze ngo nta gihugu na kimwe kinyamupira cyamugira icyizere ngo umutoza mukuru w'igihugu ntabwo turabavumbuzi mu by'umupira ntabwo tugiye kuvumbura hari ibintu abantu babiteze hari umutoza ibintu bigira umutoza mwiza umutoza w'igihugu kuko u Rwanda kimwe tugurana nacyo nk'iki gihe muri ekipe y'igihugu umushinga Carlos yasize utarangiye turimo turarwana no kwemeza abakinnyi bafite amaraso y'ubunyarwanda kuza gukinira igihugu bana bakina hanze y'u Rwanda bashobora kuba batera umupira neza hari abaducitse already ariko abandi bishoboka baracyanakura bazabahora bahari bivuze ngo dukeneye umutoza ushobora kugira connection ufite connection hanze y'u Rwanda sit iburayi kutumenyera abakinnyi beza bahura mu Rwanda e pourquoi pas n'abadahura mu Rwanda bashobora kuza kugukinira bakwifuza kuza gukina mu Rwanda beza bivuze ngo umutoza ugomba kuba afite profile nziza ku buryo ubahamagaye yabo mu aje w'abakinnyi yabo umukinnyi yabo umubyeyi w'umukinnyi bashobora kumwumva nyine nk'umutoza ufite izina cyo ni kigungukira mu kuzana umutoza ufite izina rikomeye ikindi noneho nanone
iyo hari byo yakoze aho yavuye iyaje groupe y'abakinnyi abakinnyi asanze n'abatoza bagomba kumwungiriza baramwuba agira autorité donc agira ubutware muri groupe ayoboye kuburyo ibitekerezo bya bisoneka bigakunda uyu mutoza ntarafata n'izina rye neza kubera ko namwumvishe bwa mbere ejo kandi n'umunyamakuru w'imikino n'umunyamakuru w'imikino rwa mbere akumvira izina kandi ifite impamvu yumvikana uyu mutoza uzamwungiriza n'abatamwizaniye tuvuga wenda urugero abaye Mashami Vincent se abaye Kirasa amakuru azungirizwa na Yves Rwasamanzi ni logique urega urega kuko ikigaragara uyu mugabo uzamwungiriza wese uza gutoza amavubu uzamwungiriza wese we don't care ariko arakano ukugira ngo ukomeze arakano Jire yavuze muri interview akse wakumvira avuga ngo dufite ikipe imwe muzifite moyenne d'âge iri hasi ashaka kuba ko ari ikipe igizwe n'abakinnyi batoya n'abakinnyi bato basa nkaho barimo barubakwa kugira ngo bazakomere ibyo se bizashingiye kuvuga ngo azungirizwa na Rwasamanzi wa Marine ufite ikipe igira Sokai kwa Rising Talent ndetse na muri Safte Foundation ubuli sinzi ni amutuva kwa hano biro miragana mbabari na nkungane iyo mvugo ya Jire sinyemera na kuri kuyirimo kubera ko ekipe nasionale ntabwo ari club ibaraguza abakinnyi ifite bazwi ekipe nasionale itoranya abakinnyi mu beza bahari si itegeko ko ekipe y'igihugu Rwanda igira abajene Foste sumu jene mutu umwana muto aracyakina umupira Manzi tsiri sumwana muto akobero tsiri sumwana muto bamukundi icyo nyine kaza umbere oya icyo nanga kuvuga ngo dufite kipe y'abana bakiganje abana bakiri bato kubera iki se kipe nazo reza abantu banditse ahantu liste baterura utoranya abakinnyi beza none se je nibona kugira abakinnyi b'u Rwanda amazi giye bakene kipe nationale bakiri mu kazi bakina n'ezo bora ngo ufite abakinnyi bakiri bato tugende kuki abakinnyi ba kipe nationale nibona kugira abakinnyi nyine bakuru Manzi tsiri n'umwana mutsinzi anje n'umwana Ketiru watu zonjira kuwa ambaga. Hiti kajene na chinase. Sumuchi nichi peji huku. Uyu abanuza ba... Bajihad. Mborena. Bayanike vizim, bayanike mkunzi. Mborena fitina. Na mwa ajiri. Sama kinye ekipe nasionalise. Dufite ekipe ngoyiga nje mabana bakiri bato. Na polisi ihari mu Rwanda yo gufata abakinnyi bakuze bakabakuramo ngo bazana abana. Bivuze ngo harojike nimwe ukarifiye ekipe nasionale ngari krebe ugenda bakinira n'abatayikinira dufite abakinnyi ba ekipe nasionale bahamagarwa iyo bari mu bihe byiza bagomba guhamagarwa iyo mvuga ko kubaga dufite abana bakiri bato wenda ujya kubisiga kuko ugomba kuzana umutoza ufite experience mu gutoza abana iyo mvugo siyo mu kinyoma ikintu nshaka kwivugira ni kuri ni kuri uyu mutoza Frank nje kugaruka inyuma ndeba mu by'ukuri u Rwanda ko ngubu baravuga yuko ngo azajya mu 2018 sinzi niba bimenye kse narabibonye 2018 ubu ni 2018 oya ntago bibonye nabonye bivugo saba amafaranga ngo ndi shu ari ubwo se sengo swaba fite ngo yakaga 60 ngo ya ngo ya kaba 60 by'idolari ariko wagira ngo ni pizza mo se manga bago yimo 2018 uyu ni umutoza wa gatanu w'umudage ugiye gutoza u Rwanda yego umutoza wa mbere w'umudage wayitoje yitwa Fista Otto 2076 undi wayitoje yitwa Rudi Gutendorf 1992 undi ni yitwa Michael Nizwe turamuha neza 2006-2007 undi ni Antoine He 2017-2018 wa gatanu umudage kwitoza n'uyu nguyu ariko rero mu by'ukuri ngiye kureba iyo tuvuga ngo buri gihe ngo tugira Lorenzo bigarutse avuga ngo tugira abatoza badafite CV n'ubundi u Rwanda ugiye kubara abatoza rwatunze bafite CV ni bangahe bafite CV nyine like kuvuga ngo aje twese nyine na noze na Stephen arabari bayifi Constantine ariko nakona cyane twatunze twatunze ariko uyu munya Afrika twigeze kugeza kudutoza mu nyagana apya mu nyagana waje gutoza amavubi akisera muri bane ikipe cyiki ubano ba Foster usenga imana bakiva mu gikombe cy'isi muri Mexico umuntu waje gutoza amavubi
ntabwo ari ikibazo cy'amafaranga kuko iyo turebye nk'abatoza za Rayon Sports zishaka za APR zishaka usanga bafite seven nziza dutandukanye dutandukanye policy n'ubushobozi ibintu biri bitandukanye njye nshobora gushyiraho policy itajyanye n'ubushobozi buhambaye oya ntabwo ari ikibazo cy'ubushobozi numva ngo APR ingana urusha igihugu ubushobozi Rayon Sports hari umutoza arembe ibihumbi icumi ndetse n'abatoza bayo tuzi baza bafite seve igaragara ifatika tubasubiremo se baza bafite seve igaragara bafite aho batoje bafite aho banyuze n'uyu zerifani ndetse zerifani uyu nguyu ugiye ntarusha seve nziza iyo amavubi bakwazanye uyu wa PFC se umutoza wa Mukura muhemba ngahe reba seve ye urimo urabyumva barusha seve y'umutoza ntabwo ari ikibazo cy'amafaranga ni ikibazo cyo gushaka abatoza bashakwa gute bashakwa nande ibyo bigenwa na polisi nyine nakubwiraga ibyo bigenwa na polisi ahubwo axe yashobora kuba nk'itangazamakuru dushaka kwihutisha ibintu abashinzwe kutugenera no kugenera abanyarwanda bakaba atari ko babibona atari nayo pesi bashaka kugenderaho that's the point impamvu tugomba kugaruka kuri icyo kintu birasa nk'aho amavubi bamaze kurekura abayashinzwe bayatereye icyizere twebwe itangazamakuru bakaba basa nk'aho bavuga bati twagize time ya mediocrite no kwizera ko dufite ikipe iri competitive kandi itakiri kompetitifu birashoboka ko mu mumboni z'abashinzwe kutureberera amavubi ashobora kuba bayafata nk'ari muri faze ya taranzisiyo bakaba bafata nk'aho amavubi agiye kongera kuba renouvelle akenshi gatoya ntagarongera kandi kandi bakaba bavuga bati niyo wazana Pep Guardiola cyangwa Jose Mourinho ikipe ntacyo kizahinduka reka twifatire umutoza kuri profile ntoya niba ari deporte ki kuki uri kumwe n'igihugu niba wari ane deporte ki ushobora gushaka umutoza rero mu bihumbi umunani kandi mashami vensa ku bihumbi bitandatu n'ubundi nawe izo nizere tuhabona yaranduranaga muzamure mwapfukatinga umushyire ku munani cyangwa ku icumi arabanahinduka ipa yakuri y'abagabo ntabwo ari nk'uko nta muhanuzi waba bimeze dore icyo nabonye rero ngewe naricaye
nzagusanga umupira muri za sport ufugaga muri za discipline ziri prioritaire cyangwa zibanze z'ingenzi baje gusanga umupira ubyo kuri hashobora kuba harabayeho nk'inama nge ntazi bagasanga ibintu by'umupira mu Rwanda nta mpano ntaho biva ntaho bijya akavuga bati umupira icyambere uranahenze abakinnyi 11 ushyiraho abasimbura ushyiraho abastafu gusohoka muri sekafa gusohoka mu mikino igiye itandukanye ibyo bintu ni ugutwika amafaranga nta nicyo tugiye gukorayo ariko bakavuga bati uyu mupira ni siporo ruwa ni umukino ukunzwe tugomba kugaragara dore rero njyewe umwanzuro dore umwanzuro naje gukura Leta y'u Rwanda urumva Leta y'u Rwanda ntangire nyishimira cyane yashize imbaraga mu bikorwa remezo urumva neya gahunda yo gukomeza kugira u Rwanda nk'igicumbi cya sport sports hub u Rwanda rero dore kuma gahunda ziteye tuzubaka are tuzubaka amahoro 45 imere nka Santiago Bernabe tumanuke muhanga tuzubaka muhanga tuzubaka za cricket tuzubaka ibikorwa remezo hanyuma abahanga barabibonye imikino tuzayakira pe amarushanwa tuzayakira nibitaraza bizaza urumva byose tuzabyakira ariko ibyerekeranye n'impano muri ruhago ibyerekeranye no gushyiramo ubushobozi bwabo batoza mushaka b'ibihumbi na magana mirongo ine by'amagana ntabwo muzabona